Ibihe byiza kuri mwe mwese mudahwema kudukurikira mu biganiro byacu bitambuka buri munsi, by'umwihariko muri iki kiganiro twabatoranyirije inkuru iryoshye cyane igenewe abanyarwanda muri rusange, by'umwihariko abanyarwanda baherereye mu karere ka Rubavu ndetse n'uturere tugenda duhana imbibi n'akarere ka Rubavu. Si ibyo gusa ariko n'abanyarwanda muri rusange byose hamwe, iyi nkuru bose irabagenewe ndetse kandi irashishikaje. Iyi nkuru ifite umutwe ugira uti ni amavugurura ku kiyaga cya Kivu, cyangwa se ni amavugurura ku kiyaga cya Kivu ka Free Zone ndetse na santere yuganira uyu mujyi. Iyi ngiyi ni ishusho nshya ya Rubavu mu mwaka wa 2050. Aya ngaya rero akaba ari amavugurura tugiye kugarukaho y'umujyi wa Rubavu mu mwaka wa 2050. By'umwihariko nimba utarakora subscribe ndetse kandi bikukanda kukazogera kugira ngo ujye gukenera ibiganiro byacu bitambuka buri munsi. Gukora like ni ingenzi, mutwandikire muri comment ibitekerezo byanyu. Njye nditsiro muhumuza mbahaye ikaze muri iki kiganiro, by'umwihariko tugaruka mu karere ka Rubavu. Aya ngaya rero ni amavugurura agenewe umujyi wa Rubavu cyangwa se mu karere ka Rubavu, by'umwihariko ariko akaba ari inyungu z'abanyarwanda muri rusange. By'umwihariko iyi ngiyi ni inkuru dukesha ikinyamakuru Igihe, aho ifite umutwe ugira uti ni amavugurura adasanzwe ku mujyi wa Rubavu cyangwa se mu karere ka Rubavu. By'umwihariko rero ngo hari umushinga wo kubaka ndetse no kuvugurura ibikorwa remezo byinshi bigiye bitandukanye mu mujyi rwagati, birimo imihanda, amaguriro y'ibikoresho bigiye bitandukanye, amahoteli, amaduka agezweho ndetse n'ibyanya byahariwe ubukerarugendo muri aka karere ka Rubavu, by'umwihariko muri izi santere tuvuze haruguru. By'umwihariko rero kuri site ya hegitari 1.8, iyi ngiyi ikaba isanzwe ari iy'ingabo z'u Rwanda ndetse na polisi, hafi y'ikibuga cy'indege ndetse n'umuhanda ujya ku isoko rya Rubavu. Aha ngaha rero hakaba hateganyijwe kubakwa inzu z'ubucuruzi zigezweho kandi zigiye zitandukanye zigendanye n'icyitegererezo, by'umwihariko hano mu mujyi wa Rubavu. Aha ngaha rero ni ahantu h'ingenzi cyane, hari muri metero zigera kuri 800 uvuye ku mupaka muto cyangwa se petit barriere, ndetse na metero zigera kuri 500 uvuye kuri gare isanzwe, ndetse na metero 900 uvuye kuri gare nshya. Aha ngaha rero hakaba hazafasha ubucuruzi nyamukirana mupaka kugenda neza, by'umwihariko abanyarwanda ndetse n'abakongomani baturutse mu gihugu cy'abaturanyi cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. By'umwihariko rero ibikorwa remezo bizubakwa muri iyi site nk'izo mu isoko mpuzamahanga rya Rubavu ryafunguwe muri Werurwe umwaka wa 2019. Ku mpande rero z'umuhanda wa metero 200 uri ruguru y'isoko rya Rubavu, aha ngaha hakaba hasanzwe hakorerwa ubucuruzi bugiye butandukanye, ariko ubucuruzi ntibugende neza kuko hari aho usanga ngo abaturage cyangwa se abantu kuhagira bagenda n'amaguru bagurwa cyane no kugerayo. Ibyo ngibyo rero bigatuma kuwunyuramo bibagora, ndetse kandi hakaba haparitse n'imodoka nyinshi cyane, hashingiye ku kuba hari mu cyerekezo cyiza cyane cy'umusozi wa Rubavu. Aha ngaha rero hakaba hari umushinga wo kuvugurura uyu muhanda, ndetse kandi ku buryo uyu muhanda utazajya unyuramo imodoka zigiye zitandukanye. Uyu muhanda ukazajya uyu muhanda mu by'ukuri mu magambo make ntabwo uzajya unyuramo imodoka kuko ni car free zone nyine mu magambo make, nawe urabyumva. Mu rwego rero rwo korohereza ubucuruzi cyangwa se abacuruzi, abamurika bikorwa bagiye batandukanye, abamurika imishinga, abamurika bikorwa ku mishinga yabigiye itandukanye bagiye bakora, ndetse n'abakerarugendo bagiye batandukanye, bose bakazajya banyura muri uyu muhanda wa car free zone. Ndetse kandi hari n'uruhande rw'urukiko rukuru rwa Rubavu. Aha ngaha rero hakaba hari site ya hegitari 0.78, iyi ngiyi ikaba ituweho ndetse kandi ikaba irimo parikingi y'imodoka. Bitewe nuko rero hari gare isanzwe iri ku muhanda, uyu nguyu akaba ari umuhanda uva ku isoko, iyi gare rero akaba ari ntoya. Niyo mpamvu rero ngo hari gahunda yo kuba hakubakwa indi gare nshyashya kandi nini igezweho igendanye n'icyitegererezo. By'umwihariko rero hakaba hazifashishwa ibibanza bihakikije mu kugira ngo hazubakwemo izi gare, ndetse izi gare zikaba zizubakwa, ndetse n'izindi nyubako zizajya zitangirwamo serivisi zigiye zitandukanye zikenerwa n'abagenzi. Si ibyo kandi gusa, ku kiyaga cya Kivu bikaba byaragaragaye ko hari igihe inkengero zacyo rwose hagiye haberaho ibikorwa bigiye bitandukanye bihuza abantu benshi cyane, ndetse n'ibitaramo bigiye bitandukanye, aho usanga hari imirongo myinshi miremire y'imodoka zigiye zitandukanye, ugasanga hari ambutiyaje, ingendo ugasanga amasaha yabaye menshi ku bagenzi. By'umwihariko aha ngaha naho rero hakaba habonewe umuti w'iki kibazo. By'umwihariko rero hakaba hari undi mushinga wo kubaka indi nzira idasanzwe, indi nzira ngari y'abanyamaguru ku nkengero zigiye zitandukanye, ariko by'umwihariko ku nkengero z'ikiyaga cya Kivu. Ndetse kandi aha ngaha akaba ari ahantu h'ingenzi kandi hibanze hazajya hafasha abantu baza kuharuhukira kugira ngo babone ubwiza bw'ikiyaga cya Kivu neza, ndetse kandi n'ubusitani buzaba bwarahubatswe kuva mu mwaka wa 2025 kugeza 2050. Hari si ibyo kandi gusa n'ubusitani gusa, hari n'ubwato butoya bugiye kuzajya buhashyirwa kugira ngo abantu bahagendere cyangwa se abakerarugendo bajye babasha kwenjoyinga ubuzima
cyangwa se kurya ubuzima nk'uko benshi bakunze kuzajya babyita. By'umwihariko rero ibikoresho by'ubugeni nabyo bizajya bihari, ibiribwa ndetse n'ibinyobwa byose bikazajya bihabonekera ku gihe. Si ibyo kandi gusa, hari ku ngingo igendanye n'ubuvuzi, hari n'ibitaro bishyashya bigiye kuzashyirwa muri aka gace. By'umwihariko mu cyerekezo cya 2050 igihugu kikaba cyarateganyije cyangwa se kikaba giteganya ko by'umwihariko buri karere kazaba gafite ibitaro bibiri. Aka karere rero ka Rubavu by'umwihariko muri rusange kazaba gafite ibitaro bimwe byako byihariye, gusa kandi hakaba ari na gahunda yo kwagura ibi bitaro by'aka karere ka Rubavu. Urumva ko ari gahunda nziza ku Banyarubavu ndetse n'abandi benshi bagiye batandukanye batuye mu turere duhana imbibi n'akarere ka Rubavu, by'umwihariko n'Abanyarwanda muri rusange, kuko ushobora kuva mu karere ka Nyaruguru cyangwa se ushobora kuva mu karere ka Musanze, mu karere ka Gatsibo, mu karere ka Nyarugenge, mu turere twose tugiye dutandukanye Abanyagatare, ukaza kuri Rubuzima mu karere ka Rubavu. By'umwihariko rero ibitaro bikaba biteganyijwe ko hagiye kongera kuzamurwa andi magorofa ageretse gatatu, ndetse kandi hakaba azanashyirwa hafi y'umuhanda munini hano mu karere ka Rubavu, kugira ngo hagati hazasigare umwanya munini. Uyu mwanya ukazajya worohereza abarwayi ndetse n'abashyitsi kuruhuka ndetse no kuruhura mu mutwe bareba ibyiza nyaburanga bitatse aka gace kagiye kugirwa paradizo, ndetse kandi hanitabwa ku gutera ibiti bigiye bitandukanye mu rwego rwo gufasha abantu guhumeka neza umwuka mwiza cyangwa se ka oxygen kagiye gatandukanye. By'umwihariko leta y'u Rwanda ikaba yarateganyije ko muri santere ya Kabumba iherereye mu murenge wa Bugeshi ndetse na Mudende hakaba hagiye kubakwamo ibindi bitaro bishya kandi bigezweho. Ibingi bikaba bizakorwa mu rwego rwo kujyana n'icyerekezo. Nubwo rero hakiri umushinga wo kwagura ibitaro bya Gisenyi mu rwego rwo kuziba icyuho cya serivisi z'ubuvuzi zigenda zisa nkaho zitangwa ku buryo buciriritse cyane. By'umwihariko rero bikaba byitezwe ko umubare w'abazikeneye cyane uzakomeza kwiyongera, bityo ibi bitaro bishya bikaba bigomba, by'umwihariko ibitaro bishya bya Kabumba bikaba bigomba kuzabyunganira kugira ngo serivisi izabashe gutangwa neza cyane. By'umwihariko ahangaha ni kuri Umuhumuza Thierry, mutakora subscribe, like, share ndetse na comment kugira ngo ujye ukurikirana ibiganiro byacu bitambuka kuri Umuhumuza Thierry. By'umwihariko muri iki kiganiro twarebera hamwe ibyiza nyaburanga bigiye gushyirwa mu karere ka Rubavu. Ino nkuru ikaba ifite umutwe ugira uti amavugurura kuri Kivuka Free Zone ndetse na santere yunganira umujyi wa Kigali. Iyi ngiyi ni ishusho nshya ya Rubavu mu mwaka wa 2050. By'umwihariko ngenditse Umuhumuza, niba utarakora subscribe, kora subscribe, like, share ndetse na comment kugira ngo ujye ukurikirana ibiganiro byacu bitambuka buri munsi. Ngenditse Umuhumuza, andi makuru ni mukanya.